Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba The Sun Rwanda. Mumenyereye ko kuri ino channel baca ibiganiro bitandukanye, harimo ibijyanye n'ubworozi bw'imbata, harimo dance moderne, imyumbati itangiye kumvugisha mwihangane. Harimo ibijyanye n'ubworozi bw'imbata, dance moderne, harimo abakinnyi ba comedy, harimo n'ibindi muzajya mubona bitandukanye. Abaririmbyi, Ariko uyu munsi abanyamakuru. twifuje gusangira umuganura nk'umuryango mugari wa The Sun Rwanda. Murabibona rwose ni Kinyarwanda, umuganura ubundi ni umuco wa Kinyarwanda wo kuganura ku byo twejeje. Dufite umusore aha ngaha ugiye kudusengera, ajya asenga rwose umwuka wera akamanuka kugira ngo ubutaha tuzongere guhura dusangira umuganura tumeze neza. Yatangira akadusengera. Uwiteka Mana, turagushimye, turaguhimbaje kuba tugejeje uyu munsi tukiriho, tugihumeka umwuka w'abazima. Turagushimira ko iri funguro tugiye kurya, Data mwiza. Uyu ni umuganura, tugiye kuganura ku byo twagezeho. Turagushimye, turaguhimbaje, Data mwiza. Amen. Amena. Yasenga se? Mbese Nzi ibyo barimo. Bino babyita mu Cyongereza. Ushaka uri kuvuga iki? Wabyita iki? Mu Cyongereza. Wapi, turi mu muganura mani, mu muganura tuvuga Ikinyarwanda. Iyi bayita gumino. Aha. Gumino warabizi? Mbizi mu Cyesipanyoro da. Mubi. Mubi dore yapumbatiwe. Kameramani buretse banza kamera. Kameramani ari kumira amani. Turagusigira amani. Ibyiba mpamvu ubishyira hano. Wibande ku byo cyane kurusha uko wibanda ku bantu bari kubirya. Mwabuze n'umwana wejeje batubawe twazi. Uvuka. Bwahizana ku muganura. Mu rugo nta kintu cyitwa byanga. Cyitwa byanga. Kandi byari kubahaza. Kameramani afite. Nyuma y'iminota nk'ibiri baracyafite bitatu. Abakomeza. Imana ibyeze nanjye mbyase. Abatanga mazimana. Ntasa ntuzitere.